Hari ukuntu abantu bagize ingenzi zo kuva iwacu mu misozi tuza mu mavire, ngo dushike mu mavire tuhasanga ibintu tutagiraga iwacu. Noneho ko cyagihe waba gutibutse kuri kaburimbo, wapfa kubona kaburimbo kujya yirabura, ukamubwira ngo n'uruzi mugiye kwambuka, ukamutangira kuzinga ikanzu. Muri abo bakunjije naje mbarimo, nama nzamura, nari nambaye ikanzu bene rya rukurura nkuba, nama nzamura ngo ngiye kwambuka uruzi, kumbe ni kaburimbo, nta makuru namenye. Muraho, muraho neza nshuti za Mayina Official, mumeze neza? Nk'ibisanzwe banyita Kinoro, ndi umugore, ndi umubyeyi w'abana batatu. Twagiye. Mwaramutse bafana ba Mayina Official, mumeze neza? Twebwe ubu nyine turi mu gitondo, niyo mpamvu duhaye abantu mwaramutse, ariko turabizi ko hari ahandi bwije, aho bwije nabo biriwe. Nuko nk'ibisanzwe ni Jani, nkorera kuri iki kinyamakuru ca Mayina Official. Turabiyegereje kuri uyu munsi. Abashitsi bakomeje kwinjira bashasha, turabiyegereje. Ikanisa ryacu ni nini, rirakomeje kwaguka, kiriraguka. Dukeneye abakirisitu benshi. Abaporotokolo dufite ni benshi, ariko bakeneye n'abashitsi benshi bo kuzoza bicaza. Intebe zarapanzwe, ikanisa riruzuye. Mukomeze muze, turabiyegereje. Muze mutera agatebe nimuzoza mubona ikiganiro, kuko nyine twababwiye ngo uzoza kwicara iruhande nazoza gutesha umujinya, uze umukubita ikinyuguti, kuko ngikubise ijana ntamubwiye ati: "Ceceka, ceceka, tubanze dutegere ikiganiro kirangire." Timukaga mugisiga kitararangira, kizoza cama kigenda kirangire cose, niko kudutezaga imbere. Dukomeje kubashimira. Dukomeje kubashimira abantu rero bari kubikora neza. Tunasuhuza abantu bumva runo rurimi rwacu rw'Ikinyamurenge, Ikinyarwanda, Kirundi. Ni benshi bumva ino mvuga yacu. N'abandi bana. Uganda bo ese ni Abanyankore, ni abake? Navuze ngo ni Abanyenkore, usanga ari Abanyenkore, Abanyankore. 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 Abanyankore bumva ino mvugo yacu nabo bariyegerejwe kuri Mayina Official. Mayina Official yacu, ibintu ese bivuze noneho gute? Ntabwo bavuze byinshi. Uko ari igihe umuntu azamahurutuka akamahurutuka, ukamumva nyine uravuze ugutandukanye. Ugata gahunda. Ariko nari mvuze ko ari kuri Mayina Official, niho hantu twaba tubarizwa kuri uyu munsi. Dufite abafana benshi batuye mu bice bitandukanye, za Amerika, za Canada, za Ubwongereza, kwa ibihugu Neva. No kwa Neva barahari, ahantu hose barahari. Ariko tugumye kubashimira abafana bacu bose, ngo mukomeze muze. Kandi kuriya muri mukaba mutwandikira ngo ni ukuri Imana turabakunda, tuba twumva tuba twiyongera ibiro. Yego sha, abafana bacu bafite umutima mwiza, bari mu kutwandikira commentaire hariya ko badukunda, natwe turabakunda. Turabakunda. Turabakunda cyane. Icyo badusaba cyose tuzi tuza tukibaha, uko turi intumwa tuza twama tukizana, dutera agatebe. Hano hantu niho uzamunezererwa, ufite stress zikaba nkizigabanuka, hameze neza, hari utukufu. Uyu munsi twaje Twazanye udustory twibutse iwacu ruguru. Noneho hari ukuntu abantu bagize ingenzi zo kuva iwacu mu misozi tuza mu mavire, ngo dushike mu mavire tuhasanga ibintu tutagiraga iwacu. Birama bibanza biraducanga, biraducanga, turacanganyikirwa, ukaza usanga abantu ko barakora udukomedi n'ibintu twahuriye. Noneho ikintu gisetsa abantu, udukomedi bazaga baduhera ku Kibuvira. Noneho ko ari waba gutibutse kuri kaburimbo, wapfa kubona kaburimbo kujya yirabura, ukamubwira ngo n'uruzi mugiye kwambuka, ukamutangira kuzinga ikanju ta pataro, ukamufatira ikanju hejuru. Yewe, iyi ni kaburimbo, akaba bazigiye uko. Aha ni mu ibarabara, ibarabara ryirabura gutya, noneho rirajya rigenda gutya, ni ibarabara nyabaki. Muri abo bakunjije naje mbarimo, nama nzamura, nari nambaye ikanzu bene rya rukurura nkuba, nama nzamura ngo ngiye kwambuka uruzi, kumbe ni kaburimbo, nta makuru namenye. Ntazi uko wahita kubona ko ari kaburimbo. Oya. Ah, nibwo wari ukibona. Bwa mbere nese ejo wari uvuye mu misozi miremire, aho n'amabarabara y'iwacu hari ukuntu yagendaga akubita korosi kujya yijana. Wamubona. None naba mbona ahantu harambuye, hararambuye, harirabura. Ariko Mana we. Nama nibwira ngo ni uruzi, inzuzi urabona ko inzuzi za ruguru nka Rurinja yari yirabura, arambuye bagahirabura. Ukambwira ngo ni rwa ruzi mugiye kwambuka. Noneho bwari ukuntu twabaga twambaye amakanzu, ano makanzu maremare ya rukurura inkuba. Y'ibitenge nyine, ba bakobwa twari tugifite umuco cagiye kera. Amakanzu maremare yika. Noneho kwamufata ajya akanzu kukamuzamura, ati: "Uru ruzi noneho turagwambuka gute?" Kandi ari ibarabara. Ahubwo kera, ariko si kera, n'ubu nyine hari ukuntu iyo ari nko mu zuba, uza urebera muri kaburimbo nk'iri, ukaza ubona hari nk'amazi, hari nk'uruzi wana. N'uruzi. Ugahita ubona hari nk'uruzi hameze ukuntu nyine. Aba ari Cyangwa niko warangije. Nibwo nyarangije nama nkuje ajya akanzu. Kuri gato bwe niyo nari mbonye kaburimbo. Ni hehe? Sibwo bwari ubwa mbere. Ariko birumvikana, none niba warubonye amazi nyine wamubona. Nama mbona ari uruzi nyine ruba ruyagerana, nama nzamura yarukurura kuba y'ikanju, nama nyirenze kugira ngo nyambuke. Ugandagire ubona. Nakandagira gutya nkabona nta mazi, si uko ibintu bimeze gute. Abandi ga bamaze imisatsi wagipfuwe ukwiri ni ibarabara. Ibarabara rero rimera gutya, ati ni ibarabara. Eh? Nanze ndari kubona imodoka zazicamo ntizisharira amazi. Oya. Cyangwa ako kanya nta modoka Nta yahanyuze. modoka nari naza mbona, nimba ari umuturage, nimba ari iki, gusa naza mbona mu bitekerezo byanjye kera hari nanisetinzemo ko ari uruzi. No, uranyibukisha tugiye mu dustory tw'iwacu ruguru. Noneho mfite mukuru wanje, umunsi ava ruguru, noneho twe twari dutuye nyine, twari tumaze nyine imyaka n'imyaka tuba mu Rwanda. Noneho mukuru wanje araza avuye ruguru n'abana benshi, noneho agere muri gare iwacu, mbese kuri stage y'iwacu, arahamagara nyine, arahamagara ko yashitse. Muzehe aradutuma: "Mugende muje gutora Uwanyu mukuru yaje." wanyu yaje. Turagiye, urabona nyine abantu bavaga ruguru babaga bacakaye. Ariko nubu Cyagiye. bari bameze. Babaga bacakaye, bacakaye. Noneho yari afite n'abana benshi. Muzehe aradutumye na murumuna wanje. Ati: "Mugende mutore mukuru wanyu." "Mugende mutore mukuru wanyu." Turagiye, twe tugere muri gare, turamubona, tubona ko ndacakaye, twama tugaruka nyine, tukama muri twe turaye tumenya ko ari we. Uyu muntu usa Tukama gutya tubona ari nyine nkaho uwacu. nyine atari uwacu. Turagiye, tukareba muri gare hose, tukareba muri gare hose, tukabona nta mukuru wacu twatubona. Ntitwari tunamuzi nyine, ntitwari tunamuzi, twari tutaranamubona n'isura. Turagenda, noneho tugama dusubira imuhira, tuja kubwira muzehe ko tutamubonye. Abantu bampamagaye ngo bashitse muri gare, kandi urumva iwe yagezeho atira umuntu telefone, ahita ahamagara muzehe, aramubwira ati: "Umukobwa wawe ari hano." Ni za telefone se Muzehe bagiraga i Rwanda, bavugaga ngo aho ugeze watangaga nimero bakaguteleffonera. Tugere muhira, muzehe yamadu kugira ngo muze tuje kureba mukuru wanyu. Dusubiyeyo, tuhagere, twama dusanga wa mugore nyine, wa wundi twasize Mwaza ahandi munyuraho. yicaye, twari ko tunyuraho. Twama tubona nyine muzehe aramuramukisha, turaje turamanuka. Igihe nyine gutya tukiya tumanuka, twama twumva umuhungu we aravuze. Igikamyo cyahise kiza gutya kiducaho nyine, turi tumanutse nyine, turi kujya imuhira, twama twumva wa muhungu we aravuze nyine, arakiri umwana nyine, ufite nk'imyaka nk'icumi gutya. Twama twumva aravuze ngo: "Ayiwe," ngo: "Mama we," ngo: "Dore ca gikanisa c'iwacu cadukurikiye." Nta ryo mu Ngo: "Iwacu ryadukurikiye." Bari babonye Cari igikamyo kije, umwana yabavuze induru ngo: "Ayiwe," ngo: "Mama we," ngo: "Reba ca gikamyo, ngo ca gikanisa c'iwacu cadukurikiye." Ikanisa kubera igikamyo ga Cyari yarabonye. kinini ga gifite cya kintu c'inyuma. Gifite ca kintu c'inyuma. Ati Ni bya rya bikamyo kanisa byari ry'iwacu kuri iyo ngo ryaje. Ngo: "Ca gikanisa c'iwacu cadukurikiye." Noneho hari ukuntu twageraga abaturage ntitubashe no guceceka. Waje kwambuka imodoka, waje kwambuka nk'umuhanda, ngo: "Ayiwe," ngo: "Ku izina rya Yesu." Ukazamukomesha Satani ku imodoka ihuriye na Satani, ukamubona kera yakugeze. Ukaba uvuze induru, ukazama wegerayo. Wama wirukira kure. Ako twari abaturage. Biteye nk'ubwoba, biteye Twari ubwoba. abaturage. Noneho hari ikindi gihe umushitsi yigera kuza aza iwacu, asanga nyine twari dufite umutako, wa mutako w'imbuto, harimo amacungwa, harimo ibisheke, harimo imineke, harimo nyine Wa ibintu mutako byose, wo wa muri mutako wo muri salo. Arashitse nyine, aricaye muri salo ngaho ngaho, twari turi abana twicaye, ariko ba mukecuru bari batarataha. Ashike kwa kundi imodoka yazaga ibacunda, ikabacunda. Bacunda baba barushewe. Kagame yumva kagasese. Kandi abantu bararuse. Yamajyama nk'aha ngaha, aritangira mu kandi kanya, nama numva aravuze: "Wewe mwa unsingiriza kuri ako kaneke ngusoze." Iwe ni ukuvuga ngo byari yabonye ko ari imitako. Ibyo akabona ko ari imitako. Yabona ari imineke yuzuye. Yari harimo imineke, harimo igisheke, N'uducungwa harimo na za uducungwa meloni. N'utumeloni. Araryama agasasa, barimo karamurenze. Aramureze. Yamambwira ngo: "Wewe mwa unsingiriza kuri ako kaneke." None ubwana natwe, aho kugira ngo nyine twumve ko umukecuru tumusobanurire ati: "Ye mukecuru, si imineke," kama dusohoka. N'abana tuja kumutora hanze kumuvuga. Aho noneho hari ukuntu watibukaga k'igihe twageze i Bujumbura, ngo tugere i Bujumbura tuja kwinjira mu ikanisa ry'i Bujumbura. Noneho abakobwa b'i Bujumbura nibagiye bari bambaye utuntu tumeze gutya, ukamukomeza ngo koma Satani we, ukamubwira ngo ndebera yewe ukuntu yambaye, ku izina rya Yesu, ayiwe. Kandi amamoto baba bababona yewe. Iyi muzamu avuga gutya, abantu baba bababona, ariko ubuturage Wagera bwari ku wambaye bubi. Ipataro, Ukazamukomesha. Ngo mayinja. Ngo dore iriya mayinja ngo yambaye ipataro, ngo yewe gusa ngo abakobwa bino ngo baza bigira gute? Ukamusa. Kandi ukamusanga kimuranyurana bose wamboneye, wamboneye ngo dore uriya ngo ijipo yambaye, ngo dore hari ipataro, ngo yaje kwinjira n'ipataro. Ariko kandi ba bantu ba bandi nyine bo bakwereka ubu nyine. Mana we, bari Ubu kwambara akageza akageza. Hari uwari uzi ko kwambara ipataro? Ko ipataro twari tuzi ko ari iza ba mayinja. Ariko abantu bazaga iwacu bazaga bameze neza. Babaga bameze neza. Amare bakagira ururimi, ntibaceceke. Ururimi. Bagiraga ururimi badashobora guceceka. Nubonaga n'ibintu twari tubonye bishaye n'ibintu bishe twari tubonye. Mbese wareka kugira ururimi gute? Oya, bagiraga ururimi. Ukuntu noneho uza umenya ko ukamenya ati ndi umuturage, reka nceceke, niho akabanga nyine, nubwo kino kintu reka nkirebeshe ijisho, ceceke. Ariko hari abantu bavaga ruguru, icyo kintu batagiraga ni ibanga. Bazaga bavuga ikintu cose kandi bakakivuga cane, ntiboceceka. Waje gusurana ahantu bazana akasupageti, ukamubona nk'iminyorogoto iri ku isahani. Wamara ukamumubwira ngo sinzarya ngo bino minyorogoto. Noneho ko ari iminyorogoto, noneho ko ibi ni ibiryo. Tuceceke. Niyo twari tubonye iminyorogoto. Tuvuze ngo tuzi sinzarya bino. Oya. Ceceke nyine, wiyubahe nk'umushitsi ubwe. Ni Sinzarya iminyorogoto. bino. Oya, ukamuva. Uzamara iryo ukazamumokogo. Ese ibi nabyo biraribwa? Iminyorogoto twari tubizi iwacu, ziriya supageti na mayindomine, sino mu mijyi twabiboneye. Iwacu zari imitsima, ibijumba, imyumbati. Ariko hari uturyo tundi twagiye tubona, ukamubona nyine ko ibyo biryo ugomba kuvuga. Noneho wagira ikintu utazi, ahubwo tubabaza ngo uvuge. Hariho mukuru wanjye afite nta n'umwe utazi arya avoka. Kuva avuye ruguru ngo bama avoka ku muceri bubi yana. Ni ukuri. Nta Kubimenya. n'ubu utazi arya avoka, baze gutwara ikiva ni voka yabonye ibuvira. Teka yarayibonye yaraguyeho iriya mibu y'ibuvira. Ndabizi. Ariko kurya avoka y'ibuvira n'ukuntu baba bashushe, tibihaye inyereri iyo avoka y'ibuvira tiyoyo. Abantu bari bashizeho nyinshi. Bari bashizeho nyinshi. Cyangwa bayimuha nta mboga. Kuri aba yakunesheje, kuko avoka nta mboga, aba yakunesheje biteye ubwoba. None uwo mukuru nta kindi cyotuma wanga iyo voka, ashobora kuba bari bamuhaye nka nyinshi cyangwa izira nk'imboga, kuko ndi wo kwanga avoka arico yo gutwara. Arico gutwara avoka kuko bari bamuhaye nyinshi. None se umuntu wamenyereye kurya ibiryo bifite imboga, ngo bakuzaniye ibiryo biriho avoka yonyine, nawe bizokubwira, bizokurusha imbaraga, ukamuyanga avoka, ntiwozongera kuyirya. Uzorebe n'ibiryo, ikiryo wariye, uzorebe n'imboga. Iyo uriye imboga ugateka ibishyimbo bikamara nk'iminsi 2 mu isafuriya, uzanga gushaka kumva umuhumuro wa bya bishyimbo. Cya kintu cyane wariye cyane kiza. Kiza kikuva ku nzoka. None yabaga yakivuye atana ariko yarayiriye. Yarayiriye. Yarayiriye imugwa nabi kugeza ico gihe aza ayirya. Avoka ni nka kurya uza warara ikintu ufite inda, noneho kakirya cyane, wamara kubyara kikama kiva ku nzoka, kubera kuba warakiriye cyane kikakuva ku nzoka. Uko avoka nawe hari ukuntu bayimuhase kenshi. Oya, yarayiriye rimwe, noneho ayirya ayiryana na bwa buturage nyine ruguru hari si ubundi. Ayijyana. Ruguru haba avoka. Aya ntavoka. Ruguru nta avoka ihaba. Aya ntayo. Irahaba. Irahaba, mu Burundi irahaba. Ruguru Ivoka? haba. Oya, twebwe mu Rurambo utazi voka, aya ntavoka za keka mpanyaribagiwe. Ariko wenda bashobora kuba ari uduce tumwe na tumwe wenda tuyigira, ariko ruguru ashobora kuba nta avoka zihaba. Ariko ga natwe iwacu twagiraga ivyufwa, namwe ntabwo mwagiraga? Ibyo ntabyo nzi. Ivyufwa, imineke twarayigiraga myinshi. Keka zara keka uko nyaribagiwe, uko naribagiwe. Ubwoko. Habaga ibireke, amatubura. Ariko ruguru hari haba imbuto nyinshi. Imbuto zari nyinshi. Imbuto zari nyinshi. Ashobora kuba none umuntu yakaza yibagiwe. Ahubwo ikibazo ntibari bazizi, ntibaziryaga none niko Twaraziteraga. ntekereza. Imbuto za ruguru barazitera tizimeza. Mu bwite. Iyo avoka boyitera, ariko byinshi byarimezaga. None se ariya amashamba ya ruguru uyobora avoka? K'ibyo byufuka byarimezaga, ibituku byarimezaga, sibyo mwagendaga mukaja gukura ku biti byimejeje. Mukabwirwa n'iko ari imbuto kandi byari Mukarya ari shaka ibicaga mwana, mukirura ibiti, mugaca biriya bitumbwe, mukagenda mukabijana mukabirya. Hariho n'ibindi byabaga byanetse. Bagutuma nko kuruzi amazi, ukaja gushaka ibituku, mukirwa Ubwo murya yari ibituku. Isiraheli yacu. Yari Isiraheli, kiriya gihugu ni igihugu cyiza. cimezaga imbuto. Kiriya gihugu Imbuto cari cyiza. zitagize, zitatewe. Zitatewe ku misozi, mukamamo kandi gati bazicuruza. Na pome yarimezaga. Pome nayimenye na mu mugisha, sinzi ko za mibunda yabagayo pome. Ntibabiteraga kubera hashusha. Iwacu ngo bahitaga mu gituza, tihari hakonje kandi tihari hashusha. Abeve. Oya, aho si muri gisura, ni kuri gato. Kuri Gatobi. Oh. Niho mu gituza. Niho n'ubundi mumeze uzanaho, ariko ntimushushe, ntimunakonje. Oya. Eh? Turashusha, ni igihugu gusa kitari gishushe kandi gikonje. Aho n'abantu kikaba mu baba gituza. uko bameze. None se hano mu gituza harashushe, hano hakonje n'ahashushe? Harashushe nyine, aha niho hashushe, mu gituza ubundi hahora hashushe. Aho nimba ngaha mu gituza hashushe, n'iwacu harashushe kuko Ah. bahitaga mu gituza. Aya, ni mu gihugu ni mu gace kari gashushe kandi kari gakonje. Tikari gashushe. Muri Gatobo. Aho iyo kari gashushe. Ubundi mwarezaga. Twarezaga imyumbati, twarezaga ibigori, twarezaga, ariko ibijumba byari byinshi. By'ingozi. Ibirayi. Aho iyo nta ngozi yabaga iwacu, nta ngozi yabaga iwacu. Aho iyo nta ngozi yabaga kuri Gatobwe. Nta ngozi. Byari Ni ibirayi gusa. Ibirayi, ni imyumbati, Imyumbati. ni amasombe twayabagurishagaho. Ariko twe iwacu ibintu byose twarabyezaga iwacu ku kabara. Iwacu ku kabara twarezaga ibintu byose ku kabara. Heraga ibishimbo, heraga ibigori, heraga ibirayi, twari tugira n'ibitoki. Resitora zawo, natwe ibitoki twarabigiraga kuri Gatobwe, natwe twagiraga ibitoki. Iwacu ni kintu twagiraga mutagiraga? Twari tugira isogo nyinshi. Kandi twari twagiraga injanga zavaga muri Gatobo. Muri kiriya kiyaga. Ca Gatobo. Hajya ku kabara ako kabara nta kiyaga gihaba. Cavamo injanga. Aya. Hari ukome. Yari amazi meza gusa, ariko ntiyabagamo mwebwe injanga. Ni uko aya mazi yayo yatembaga. Amazi atemba ntabwo yogira inama injanga. Tiyogira injanga. Twebwe ni ukuvuga ngo Gatobwe ni ikidendezi. Ni Ni ikidendezi. Ikidendezi gusa kidatemba. Nose, zabaga ari isambaza canke? Si isambaza, ni injanga n'imikeke. Ni imikeke hajya. Amafi. Niko biza bigenda. Biza ari isambaza byose. Bakabanza bakazanika. Zibona barasanikaga byose, ariko biba bivuye mu mazi. Biba bivuye mu mazi. Ari bibisi. Niyo sambaza. Abega byose ntabyonzi, isambazaga ziza abantu baba bari muri pure iriya na ese ni pure harya hariya mwabaga mu Rwanda ni Cangugu. Icangugu ni Bukavu nibo Oya, bene ukuntu yari amandusha ururimi, yaretse kazigusobanurira. Kandi ntazizi. Tuzi isambaza, tuzi indagara. Indagara ndazizi. Uzizi, ni ukuvuga ngo indagara zija kuba indagara, ariko zabaye isambaza. Ariko ziraryoshe, ziba ziryoshye. Nyine reka mbigusobanurire, reke kundusha ururimi, nije ubizi. Ego. Ni ukuvuga ngo byose biba byavuye mu mazi ari bibisi, bakabyanika bikabona gutandukana, byose biba ari Ni isambaza. ukuvuga ngo bikiri bibisi nizo sambaza. Bikiri bimaze bibisi. kuma nizo ndagara. Bigenda bitandukanaga Ubwo bitewe twebwe n'ibyo warobye. Baduhezaga ibyuma. Ibyumye. Ibyumyaga nibyo ndagara. Izo ndagara. Baba bazanitse zikaza zuma. Zikaza zuma. Bagize amakosa baraduhaye no kusambaza tukazimenyaga zose, natwe twari dutunze ikiyaga, nuko navuye ntazi Ubwo ntimwazaga muri gisa, ariko ntimwozirya, abantu bari ntabwo bari kuzirya. Injanga. Byabaga bimeze nk'ibinyabwoya. Isambaza. Isambaza bimeze nka ukazikarangisha ikigazi. Maze ngakura nyine ku isamari ikigazi. Ikigazi warangiza ukazikarangisha. Se zo kawushika wakarangishije amamesa. Najaga nibyo bintangaje, aho ntizokumuka, ntabwo zokumuka. N'amamesa sinzi uko byapfa kumuka. Ntabwo zokumuka. Isambaza n'amamesa ntabwo byokumuka, babitubwira muri commentaire, ariko nanjye ndabona canke zokumuka, ariko zokumuka si amavuta se? Ni amavuta. Zokumuka. Ariko none se tuzi ko ikigazi cakamukaga? Ugashiramo menshi kugira ngo ntakamuke zirimo. Reka ugashiramo litiro nayo ntimwora muza mwakuranwa Simbizi. Mwogwara agakanzu wari litiro y'inani. Aho nabonye Y'ikigazi. amamesa akawusha isambaza. Aho nabibonye. Aho wabibonye? Aho nzi uko amavuta yawe. Yeah, guys, ukuntu twebwe nkaho jewe ibintu by'isambaza ntabyo nzi. Aba bacu kubera amavuga ngo kigaje kikamisha ngo sambaza uzokuma. Zizokuma. Zokuma si amavuta se? Baratubwira nimba Zokuma ni amavuta, bishobora Zokuma. kuma. Ni ukuvuga ngo igihe twabaga tuvuye ruguru tuba dusa n'abacanganyikiwe. Kandi habaga udustori, njyewe nzi udustori twinshi twinshi. Bwari Niba ariko gusa twabaga cyane. ku mupaka, twagiraga abantu nyine abashitsi Baguma baguma baza, tuba ku mupaka, abashitsi bagira udukoryo, twakira abashitsi. Noneho nza nibuka ikindi gihe umumama umwe yari amaze iminsi ahantu gutya furani, yamaza agiye kwisokoza anambara igitambara mu gitondo, yama yigira kwa kundi nyine ko kuri Abanyamurenge, yama atora ikanya, ifoke. Atangira kwisokoresha ikanya. Kwisokoresha Kuko yari abonye ari ifurusheti. gusokoza. Urebe nawe ifurusheti umuto atangira gutya, azambona abana gusa ko barasha baba baseka. Yewe, ariko twaragira Koma. ariko no kubera Twari ko tugira vituko. Twagiraga vituko, ariko twari abantu beza. Twari abantu beza batagira ikibazo. Twari abantu beza. Yewe, ruguru hari heza ni ukuri. Hari ibintu byinshi umuntu aza yibuka ukamwumva urahakumbuye. Ruguru. Uzaba Uzakumbura iki? mukumbura byinshi. Je ikintu cyane nakumbura iki umugeni yabaga yabomotse mu muhanda, tukaja kumureba mu mbere. Ndi mu bantu bakazamusumbura, tugakuraho igitambaro, noneho yewe yabaga yihishe, ukamubura isura y'umugeni ukayibura, akazana yifungirana, ukamukuraho igitenge, undi agakurura igitambaro kugira ngo mumubone neza. Yewe, umuntu muzabana inyuma imyaka yose aho haza, ariko ukamenya. Mwese ntiyazaga aza umuzi mu muhanda? Babaga ninde washakaga wo mu muhanda? Bashakaga abavuye kure. Ubundi kumureba utamuzi byari kugutwara iki? Ngapfa kumubona. Hanyuma? Byari nane, si wari umuco, mukaba mutonda umurongo mugiye kureba umugeni. Kandi ngamumugwana nawe apanaga kuvuga muramureba ku ineza. Ineza ya hehe? Yaba yifubitse mu maso, uramubona utayifubitse mu maso. Ese izo soni we yagiraga akazigirira umuntu atazi n'isoni y'abantu, ariko ahubwo jewe nari kubakoresha isoni. Aba yifubika gutya, baza ati: "Se murambonye?" Bahoza kabiri. Ntawe waza. Uri uba wabanesheje. Yoza asohoka yabwiye abandi ati: "Umugeni tubonye." Muragenda akaramatera isoni. Kimwe akaba ari Ameze gutya. Aramubwira ati: "Se murambonye? Mugende neza." Ntawe wosubira kwinjira. Ntawe. N'ubundi ga mwazaga muza kubera amatsiko, ariko ntawe ushobora kwinjira iyo agusanze umeze Umugeni ukiri ruguru uyu munsi tugasubire kwifuza ni ukugira ngo bareke kugutesha umutwe bagukuraho gutya, igitambaro munarwana bakurura iki. mupfa ubusa. Uzuzama wirura usura gutya, wama uvuga ngo narazihambye mu kagogo, wama wicara, waba ubaramusa ubabwira ati: "Se murambonye?" Ntawe uzoza ugukora, ntawe wamurebye gutya. Hari uzogukoraho? None se abakobwa bameneye bose bakazavuga ngo bazihanze mu kagogo? Ariko abakobwa b'Umunembwe ntibifubikaga. Bifubikaga. Ntibitwikiraga gutya. Iwe nta soni bagiraga. Bari barazihambye. Bari barazihambye mu kagogo. Nibo bazavuga ngo bazihanze mu kagogo. Reka dushimire abantu. Yemwe, ni ukuri kw'Imana muri abantu beza, mukomeje kuduteza imbere, muturebera, mudusharingira ibiganiro. Turabakunda. Turabakunda kandi dukomeje kubazanira utuntu n'utundi. Noneho bizoza umuntu tuba tugira kuraje bikurikiranye n'ukuntu muba mureba, muba munadusharingira ibiganiro biba birebwa. Tuba dukomeza tubazanira umunsi ku wundi, tuzobatera irungu. Ni ugusiba rimwe twama tuza, twasiba rimwe twama tuza kugira ngo mureke irungu. Nta rungu dukeneye. Ubu nyine turi no mu gihe c'imbeho, abantu kibarigunga kubera imbeho yabaye nyinshi, ariko nuzoza kubitamwo amayira imbeho izozaba. Uzoza ubona akanya ko kuruhuka gato ukicara, uzamushiramo mayina. Ubaza nushaka uza ubanza ubyine n'igisirimbo uhaye uyitegera ni mazoezi, imbeho izo zamishira. Nuko twagiye. Murakoze cyane. Twabasabaga rero kudushigikira. Subscribe. Kandi subscribe, share na comment. Bye.